meet, to meet, guhura. Reka turebe indi verb ivuga to meet, bivuze guhura. To meet, guhura. To meet, guhura. Dufite indi verb ivuga to meet, guhura. To meet, guhura. To meet, guhura. Ushobora kubwira umuntu ngo let us meet. Ubwo umuntu ngo let us meet, wamubwira ngo reka duhure. Let us meet, reka duhure. Let us meet, reka duhure. Cyangwa ndashaka guhura nawe. I want to meet with you. Ubwiye umuntu ngo I want to meet with you, wamubwira ngo ndashaka guhura nawe. I want to meet with you, ndashaka guhura nawe. Yego, I want to meet with you, ndashaka guhura nawe. Reka turebe noneho n'indi verb nziza cyane ivuga ngo to support. To support. Yes. To support bivuze gufasha. Yego, to support bisobanura kimwe na to help. To support. To support bivuze gufasha. Ushobora kubwira umuntu ngo I will support you, nzagufasha. I will support you, nzagufasha. Cyangwa ushobora kubwira umuntu ngo can you support me? Ese ushobora kumfasha? To support ni nko kugutera inkunga. Support me. I will support you, nzagufasha. Cyangwa ukabwira umuntu iyi ya mbere avuga ngo I will support you. I will support you, nzagufasha. Ariko ubwo umuntu ngo can you support me, umubwira ngo ese ushobora kumfasha? Ni intare ibibazo. Can you support me? Ese ushobora kumfasha? Noneho ushobora no kuvuga ngo I need support, nkeneye gufasha. I need support. Uvuze ngo I need support, uvuze ngo nkeneye ubufasha. I need support, nkeneye ubufasha. Ako ubufasha ukeneye ntabwo ari ubw'amafaranga iteka ryose. Ushobora kuba ukeneye ubufasha mu kuburana, ushobora kuba ukeneye ubufasha mu kwiga ikintu runaka, mbese nyine ubufasha bisanzwe, kandi ubufasha bushobora guturuka mu kintu icyo ari cyo cyose. Iyo ni verb to support. Reka turebe indi verb nziza cyane ivuga to spend. To support, gufasha. I will support you, nzagufasha. Can you support me? Ese ushobora kumfasha? I need support, nkeneye ubufasha. Reka turebe verb ivuga to spend. To spend. To spend bivuze gusesagura. To spend, guspending a time cyangwa guspending amafaranga. Ubwiye umuntu ngo don't spend a lot. Don't spend a lot. Ubwiye umuntu gutya gusa don't spend a lot, umubwiye ngo ntutakaze amafaranga menshi. Yego, don't spend a lot. Ubwiye umuntu ngo don't spend a lot, umubwiye ngo ntutakaze amafaranga menshi. Dufate nk'urugero, uhaye nk'umuntu ikarita cyangwa uhaye nk'umufasha ikarita cyangwa se ugahereza abana ikarita ngo bajye kugura ibyo bashaka, ushobora kuvuga ngo don't spend a lot, ntimukonsome cyangwa ntimukoreshe menshi. Noneho ushobora kubwira umwanya umuntu ngo I want to spend my time with you. Ubwiye umuntu ngo I want to spend my time with you, umubwira ngo ndashaka kumarana umwanya wanjye nawe. Ndashaka kumarana umwanya wanjye nawe. Urumva kumara nyine ni nko kukonsoma. Ndashaka mbese ndashaka kumarana umwanya wanjye nawe. I want to spend my time with you. Ndashaka kumarana umwanya wanjye nawe. I want to spend my time with you. Ndashaka kumarana umwanya wanjye nawe. So interuro ya nyuma dushobora kuri to spend ni spend. Reka turekere konsoma. Reka turebe indi verb aho.
to consider, to compare, to live, to put, gushyira hasi. Impamvu ivamba njya kwibigisha ni uko ushobora kwifashisha uri mu rugo uri kubwira umwana uti have hafi. To put ni ugushyira ikintu ahantu runaka. Put my phone down. Put my phone down. Interuro z'ukuntu ivuze iravuze ngo shyira telefone yanjye hasi. Iyi ni interuro wabwira umwana ari gucokoza telefone yawe, niyo mpamvu ivamba. To put numvisha nkwiye kuyibigisha avuga ngo put my phone down, shyira telefone yanjye hasi. Put my phone down, shyira telefone yanjye hasi. Put that on table. Iyi nteruro iravuze ngo ibyo bishyire ku meza. Put that on table. Put that on table, ibyo bishyire ku meza. Yes, iya kabiri. Put that on table, ibyo bishyire ku meza. Put that on table, ibyo bishyire ku meza. Put that on table, ibyo bishyire ku meza. Ego. Ushobora kubwira umuntu ngo don't put that on my bed. Ubwiye umuntu ngo don't put that on my bed, wabwiye umuntu ngo ibyo bintu ntubishyire ku buriri bwanjye. Yego. Don't put that on my bed, ibyo bintu ntubishyire ku buriri bwanjye. Don't put that on my bed, ibyo ntubishyire ku buriri bwanjye. Don't put that on my bed, ibyo bintu ntubishyire ku buriri bwanjye. Yego. Reka dukomeze n'indi verb. Katurebe verb to send. Don't put that on my bed, ibyo bintu ntubishyire ku buriri bwanjye. Bed ni uburiri. Yes. Katurebe verb to send, bivuze kohereza. To send, kohereza. To send. Send me my money. Nyoherereza amafaranga yanjye. Wandikiye umuntu kuri WhatsApp ukamubwira ngo send me my money, wamubwira ngo nyoherereza amafaranga yanjye. Wowe kohereza bivuze to send. Ubwiye umuntu ngo send me my money, wamubwira ngo nyoherereza amafaranga yanjye gira bwangu. Ubwiye umuntu ngo I will send him, wamubwira ndamwohereza. I will send him. Ndamwohereza. Iyo nteruro nyine gutya ivuze. Ndamwohereza. I will send him. Kambishyire hari abantu bajya batumva. Ndamwohereza. I will send him, ndamwohereza. Muzi nka kwa kundi umuntu ashobora kukubwira uti ohereza runaka mfashe muri utu tuntu, ukatuvuga nyine ngo I will send him, ndamwohereza. Yes. Katebe. I will send message. I will send a message. Uvuze ngo I will send a message, wavuze ngo ndaza kohereza ubutumwa. I will send a message, ndaza kohereza ubutumwa. I will send a message, ndaza kohereza ubutumwa. Yego. Reka tuve turebe verb ivuga to repair, bivuze gusana. To repair, gusana. Tujya ku yindi verb ivuga to repair, gusana. To repair, gusana. To repair, bivuze gusana. I want to repair my bed. Nkeneye gusana uburiri bwanjye. I need to repair my chair. Nkeneye gusana intebe yanjye. I need, I will repair my car.
nzasana imodoka yanjye. Aho ushobora gushyiraho ibintu byinshi, ushobora kuvuga gusana inzu, house, gusana shoes, inkweto, gusana laptop, gusana mbese ikintu cyose gishobora kwangirika gishobora no gusanwa nyine. Rero iyo ushaka kuvuga gusana ukoresha iri jambo to repair, aho ushobora kuvuga ngo I want to repair my bed, ndashaka gusana uburiri bwanjye. Aha hari ijambo bed ushobora kuhashyira ikintu icyo ari cyo cyose cyawe ushaka gusana. Urugero, I want to repair my house, ndashaka gusana inzu yanjye. Inzu ushobora kubikuraho ukasimbuza I want to repair my car, ndashaka gusana imodoka yanjye. Ushobora kubikuraho ukavuga ngo I want to repair my, ukarenzaho ikintu icyo ari cyo cyose ushaka gusana. Byoroshye cyane. Iyo ni verb to repair. Yego. Verb tugiye gusorezaho ni verb ivuga to avoid. To avoid. To avoid. Iyi verb niba ushaka kumenya icyo isobanuye, kora kuri subscribe kugira ngo uzabone igice cya kabiri. Thank you so much.